Ya murakoze ni match twari twiyateguye neza ariko birumvikana no twahuraga nawe ni ekipe nziza ekipe twubaha mu byukuri kuko ni yagiye bigaragaza kenshi na kenshi ariko twatangiye match neza gice cya mbere ntago twashoboye kuwenda kureba mu izamu ariko navuga ko twagize mita mbere nziza mu rwego rwo kurwaganiza organization mu gutangira mu kugarira mu kwataka se ndetse no kugerageza gushaka uburyo bw'ibitego ariko match agaragara ka nkaho ifunze cyane yari ifunze cyane na ekipe bayifuza gutsindwa minota ya mbere ko police ifite abashinyi 29 hari n'abandi badahari sinzi mpamvu wenda wumva ko ari muhajiri gusa ariko wenda uri umufana we birumvikana gusa ya cyo kimwe n'abandi ngira ngo hari benshi batagaragaye ngira ngo nuko bimeze nta yindi mpamvu idasanzwe. Toza kunganya na mukuru igitego kimwe kuri kimwe ni match mwari mwateguye gute nka Police FC. Ya murakoze ni match twari twiyateguye neza ariko birumvikana no twahuraga nawe ni ekipe nziza ekipe twubaha mu byukuri kuko ni yagiye bigaragaza kenshi na kenshi ariko twatangiye match neza gice cya mbere ntago twashoboye kuwenda kureba mu izamu ariko navuga ko twagize mita mbere nziza mu rwego rwo kurwaganiza organization mu gutangira mu kugarira mu kwataka se ndetse no kugerageza gushaka uburyo bw'ibitego ariko match agaragara ka nkaho ifunze cyane yari ifunze cyane na ekipe bayifuza gutsindwa minota ya mbere ariko igice cya kabiri cyari cyiza cyatubere cyiza cyane kuri twebwe kuko twagitangiye neza tugitangira ndetse tunatangira dutsinda igitego then nyuma yaho ndetse twashobora kuba twabonye n'ikindi gitego kuko twari ekipe nziza twagejeje kudomina umukino ariko nanone mukura nayo yabonye amahirwe irayakoresha nayo ntigeze icika intege mu by'ukuri kandi igitego babonye cyabahaye imbaraga then ubwo birumvikana ko iminota yasaga nk'aho igenda isatira umusozo then tubonye penalty njye niko nyita ko tubonye penalty kuko ku mashusho biragaragara ko cukuma umuntu yamukoreye ikosa ariko nanone nta kontrole twari tubifiteho twebwe nk'abatoza cyangwa umukinnyi ubwo wari ushinzwe kuyobora umukino niko yabigennye ubwo nota turaryakiriye ariko ngira ngo urebye uko match yagenze twametaga gutsinda iyi match umutoza ntabwo twigeze tubona umukinnyi muhajira Kizimana match iheruka ya APR wamukuyemo mu minota 45 ya mbere igice cya mbere kikirangira bite kuri muhajiri tubwire ntabwo tujya tumubona muri 18 ko police ifite abashinyi 29 hari n'abandi badahari sinzi mpamvu wenda wumva ko ari muhajiri gusa ariko wenda uri umufana we birumvikana gusa ya cyo kimwe n'abandi ngira ngo hari benshi batagaragaye ngira ngo nuko bimeze nta yindi mpamvu idasanzwe umutoza w'ubusatirizi bw'amavubi aherutse guhamagarwa ufitemo abakinnyi bane ni message yihe ni ibintu reaction yawe n'umutoza wabo ni ibintu mwakira gute muri police ya ni byiza kandi twe biradushimisha kandi nico tuba tubakangurira ko mu by'ukuri bakwitwara neza ku buryo ndetse n'ikipe y'igihugu yabitabaza suko yarabitabaje rero ngira ngo ni kuri twebwe ni ishema kandi turanabifuriza amahirwe masa aho bagiye umwaka ushize mwagize mu ntangiriro zitari nziza cyane gutangira mutsindwa n'ikipe ya Sanez umwaka ushize ariko kuri uno mwaka mwatanye nabwo mwitwara neza amanota 4 tugiye kujya no mu karuhuko aka karuhuko kujya gukoramo iki ese hari ibyo ugiye kubukosora kugira ngo ntaho habiza uzagaruke hari improvement mwagenda yongera mu bakinnyi yawe ni ikibazo cyiza twatangiye n'abisezi ishize n'ubu ngubu ngira ngo wenda ntabwo biraba byiza cyane ariko twongeyemo abakinnyi batari bakeya abo rero bose kandi bose bagiye baza mu bihe bitandukanye guhuza rero ntago biragenda neza nk'umukinnyi nka Derek yaje ariko ntago agomba guhita akina kuko ntago turizera fitness ye ndetse na level ye muri rusange cukuma nawe ngira ngo nta pre-season twakoranye yaje atinze ngira ngo urumva rero ko ni umwanya mwiza kugira ngo tukarisha imyitozo ndetse no gushaka imikino ya gishuti kugira mu by'ukuri nabo tubashyire muri shape nziza then igihe match zizagarukira bazabe bameze neza nk'abandi.